Imana ntabwo agira ate. Namwe rero urubyiruko, nshuti bene data, muze turusheho gukorera Imana, kuko mu gihe turi gukora Imana tubikunze tuba twizigamira, kandi uyikoreye ntahomba. Imana ishimwe, haleluya! Ukoreye Imana ntahomba. Rero tugiye gusenga Imana tuyishimira ko yaturinze turi muri uriya murimo wo gukorera Imana, dutwara ririya taka, twitegura kubaka urusengero rwa hariya ibunge. Imana ishimwe, haleluya, haleluya! Kandi n'ubundi umurimo uracyakomeje, n'ubundi tuzagaruka. Haleluya! Tugiye gushimira Imana rero yaturinze. Umushinga data, umushinga, yewe umushinga wo gukorera Imana, udahomba. Umushinga. Umushinga. Imana, umushinga. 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 Imana, umushinga. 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 Umva umushinga, umva umushinga, Umva umushinga. Dusezeranije ijuru, haleluya! Yesu kuko ajya kujya mu ijuru yaravuze ati: "Ndagiye kubategurira kugira ngo aho nzaba namwe muzabeyo." Mube maso rero, dukorere Imana kandi tugenda turi maso. Haleluya! Tugume mu masezerano y'Imana, kuko Yesu azagaruka tujyane. Amina! Yesu azagaruka tujyane kugira ngo aho ari natwe tubeyo. Ntituhagarike imitima rero. Haleluya! Twizere Imana na Yesu tumwizere, kuko mu rugo kwa data hariyo amazu. Yeee, haleluya! Yesu iryo jambo yararivuze, aribwira abigishwa ngo ntibahagarike umutima, bizere Imana nawe bamwizere, bizere Imana Data wa twese, bizere na Yesu. Haleluya! Natwe turizera. Iyo tutaba twizera ntabwo tuba twavuye ahangaha ngo tujye ibunge. Ariko muhereze Imana ikibazo. Tugiye gusenga Imana. Haleluya! Tugiye gusenga Imana nubwo turi hano. Mupfukame rwose, mupfukamire Imana yaturinze, tuyishimire. Haleluya, haleluya, haleluya! Tugiye gushimira Imana yarinze ababyeyi, yarinze urubyiruko. Mwa rubyiruko mwe, nimutere haleluya! Ndabifuriza rwose imbaraga zanyu zose mukorere Uwiteka mubikunze, kandi kumukorera ni byiza, azabaha ingororano. Turagushimye.